Jyana imizigo yawe sha. Naho ritarema ni Nyagasambu rirarema wanzengera. Anzengerere nawe. E dey smoke igbo. E dey take Don't beat someone's style. Uranyishyura se? Wishyura iki? Ese njye ngiye nkwambutse ku buntu se? Ubu kumfata ukanyambutsa n'ibintu by'ibidanje. Bitari bidangije na njye mbabona. Basi shiramo. Ubuse njye nambukijwe nawe. Si uri umusore? Sha gabanya ivogora. Si ubu ntabwo wakubahisha umuntu wakubyaye, waturutse ku wakubyaye. Wowe umbyara se sha, ntabwo wowe Ese si ndi wambyara. umukobwa ubu simeze kimwe na mama wawe? Ubwo wowe urabura waba umudamu wowe. Eh, ubona ntacyo mfite rero cyatuma nkabyara. Niwe Basi ugifite. nyambutsa uve mu magambo. Nshimye ko uvuze ko ugifite none urasasa. Tugiye kujya mu biciro, sibyo? Ngiye kukwambutsa. No kunyambutsa Oya, turajya umva mu nyine giciro. ngewe nkubwire mani, reka kujigira. Yego vuga. Ngiye kukwambutsa ariko ndarasa ku nkoko. Urarasa ku nkoko? Ndarasa ku nkoko nyine, icyo utumva ni iki se? Inkoko ni iki se ahubwo? Urarasa ku nkoko gute ufite pisitoli ushaka kurasa inkoko? E dey smoke igbo. Wajya uba umuntu w'umuganje mwana. Ariko se mwaba no kunyambutsa utangiye gushiramo ibiciro. Nyine nuse. Turi kugurisha ikibanza. Nuse se uri umukobwa wa kintu? Niba ndi umukobwa. Ufite na nyashi. Niba mfite nyashi se birakureba we? Nyine ngiye kukwambutsa tujye mu bintu nyine byo kurasa ku nkoko, urumva turye n'agatunda n'agapome. Ibintu byo kurya watermelon ntabwo ubizi se? Watermelon se kandi ibyo ni ibiki? Ako mani wajya ureka kwizigiza. Ubu amagambo Ntabwo igihumbi wabaye yose Nyamirambo ariko mani. Oya, uri gutontobekanya ayo magambo yose kubera kukubwira ngo nyambutse hano. Ariko ni gute Ngaho njyewe genda ndategereza abandi. Umuntu ufite zahabu nk'izo ngizo njye namwambutsa kubona mani. Zahabu. Ariko ibigabo by'iki gihe ko byabaye ibiraya. Aho wimfata. Ok, ibintu ni bibiri noneho sasa rero. Ndarasa ku nkoko nkwambutse cyangwa urikomereza nanjye nikomereza. Imbere cyane. Nyaruka. Aho kugira ngo njyewe ngo mana we. Mwagiye mwihesha n'agaciro. Ubwo se Ingagi uratinya- zose zizajya zituruka muri parike zize Mwese kurasa kwishongora ku nkoko bantu. ni ibyaganje. Agenda ajya kurasa bene wanyu. Byumve gusa gusa. Jyana iyo mizigo yawe sha. Naho ritarema ni Nyagasambu rirarema wanzengerera. Azengerere nawe. Asoni. Niyo nagwamo wadage. Jyana ibyawe wakigoryi ikizingo gusa. Ariko cyari gifite inyashi. Nakirebaga neza nkabona kiri kudede. I'm very stupid. I'm very foolish. I need to be wise. Ariko mbega abakobwa b'iki gihe we, ziriya nyashi ndazihunga mana, nari kukimenera amazi mana we. Umva nari guhita nyishyira ku ijeki nkakijyana muri sitasiyo nkamena vidange furu umukoko. Sha ndahomba, ariko ntari bijyana sha, nzabona abandi wakinaze.